Ikaze na none kuba wamaze gukora subscribe kuri YouTube ya Ibishya TV. Komeza kuguha ikaze ngushishikariza nawe utari wakora subscribe ko wakanda kuri akantu gatukura kanda no kunzogera kugira uzajya ubona amakuru buri uko tuyashyizeho. Yes, muri iki gitondo amakuru akomeje kuvugwa ni najyanye na coronavirus muri rusange. Ibikorwa bimwe na bimwe bitangaje ko bizafungura mu kwezi gutaha guhera tariki ya mbere, ariko hari inkuru iri gukomeza gucicikana ku mbuga nkoranyambaga aho Ivan Kagame, umuhungu wa perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame, yahawe imirimo cyangwa se yahawe inshingano muri RDB, ikigo cy'igihugu gishinzwe iterambere kizwi mu rurimi rw'icyongereza nka Rwanda Development Board. Ini nkuru yagarutswe n'abantu benshi ndetse n'ibitangazamakuru bitandukanye hano mu Rwanda. Mu bindi tuza kureba kuri gahunda ya guma mu rugo ni bimwe mu bikorwa biteganyijwe kuzafungura mu kwezi gutaha, bisobanuye ko mu muri iminsi 15 gahunda ya guma mu rugo no ku mirimo imwe n'imwe yemewe kuba yemewe mu nama yahuje abaminisitiri mu minsi yashize yemeje, irimo ama serivisi amwe n'amwe. Ariko minisante ikakomeza gukangurira abantu aho bishoboka gukomeza gukorera mu rugo. Nyuma y'inama y'abaminisitiri yateranye kuri uyu wa mbere tariki ya 18 Gicurasi 2022, yemeje ko Ivan Kagame, umuhungu wa perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame, aba umwe mu bagize akanama k'ubutegetsi muri RDB. Nakubwiraga ko Ivan Kagame ari umwe mu bagize inama y'ubutegetsi mu kigo cy'igihugu gishinzwe iterambere RDB. Ikindi wamenya ni uko aka kanama cyangwa se inama y'ubutegetsi muri RDB igizwe n'abantu 9. Ivan Kagame inshingano yahawe nshyashya zikaba ari mu bagize inama y'ubutegetsi. Mu yandi makuru cyangwa se mu yindi myanzuro inama y'abaminisitiri yatangaje, nyakubahwa perezida wa Repubulika yamenyesheje inama y'abaminisitiri ko yahaye imbabazi umuntu umwe, ariko uyu muntu umwe ntabwo yavuzwe uwo ari we. Aha ni imbabazi rusange abakobwa mirongo itanu bari barakatiwe n'inkiko hano mu Rwanda kubera icyaha cyo gukuramo inda. Mu bindi byasohotse muri iyi myanzuro yashyizwe hanze harimo nanone zimwe muri serivisi zemewe gukora, harimo ibikorwa by'inzego za leta n'iby'abikorera, aho bizakomeza gushya mu bikorwa amahame amabwiriza ya minisante nk'uko yabitangaje, abandi bakazakomeza gukorera mu rugo hifashishijwe ikoranabuhanga. Ibikorwa bya siporo y'umuntu umwe hanze biremewe, ariko inyubako zikorerwamo imyidagaduro zizwi nka gym zizakomeza gufungwa. Ingendo zemewe gusa hagati mu ntara, bisobanuye ko nta muntu ugomba kurenga intara ngo ajye mu yindi muri iki gihe cy'iminsi 15. Aho ingendo hagati y'intara zitandukanye cyangwa intara n'umujyi wa Kigali zikomeje kukumirwa, ariko iri tangazo rikavuga ko zizasubukurwa kuva tariki ya mbere Kamena 2022. Imihango yo gushyingura igomba kujyamo abantu batarenze 30, naho gushyingirwa imbere y'ubuyobozi na byo biremewe, ariko gahunda yo gushyingirwa cyangwa se gusezerana imbere y'amategeko igomba kwitabirwa n'abantu batarenze 15. Iyindi mihango yo gusezerana mu nsengero cyangwa se ibirori bitandukanye birimo kwizihiza ndetse n'inama zigiye zitandukanye zihuza abantu benshi nabyo bikomeje gukumirwa. Imipaka izakomeza gufungwa
kereka ubwikorezi bw'ibicuruzwa buzwi nka cargo trucks. Abanyarwanda n'abandi basanzwe batuye mu Rwanda bemerewe gutaha, ariko igitangaje cyangwa se akandi kantu kihariye yuko abari mu kato baziyishyurira ikiguzi cyangwa se consommation za serivisi zose bazahabwa cyangwa se bazaba bakoresheje. Amashuri azakomeza gufunga kugeza muri Nzeri 2020, insengero nazo nuko. Moto n'amagare ntibyemewe gutwara abagenzi muri iyi minsi 15 yongeweho, ariko bishobora gukomeza kwifashishwa mu gutwara ibintu bigeza harimo imitwaro n'ibindi bintu babigeza ku bandi. Iri tangazo rikavuga ko amamoto n'amagare bizongera gukomorerwa cyangwa se bizongera gutwara abagenzi guhera tariki ya mbere Kamena 2020. Inama n'amateraniro rusange bikomeje gufungwa cyangwa se bikomeje gukumirwa. Ibyo ni imwe mu myanzuro yasohotse mu itangazo ryashyizwe hanze n'inama y'abaminisitiri yateranye kuri uyu wa 18. Tujyageze kurebamo zimwe mu ngingo ziba zisa nkaho ari nshyashya. Reka ngushimire wowe twabanye nkomeza gushikaza gukomeza gukora subscribe kuri YouTube yacu, ari nako ushobora gukomeza gusangiza inshuti zawe amakuru tugenda tukugezaho, yaba mu myidagaduro, muri politike, ubuzima, siporo n'ibindi bisate bigiye bitandukanye. Reka ngushimire, nkwifurize kugira ibihe byiza.